Munyana yarakomeje aratubwira ati kurya ni ishingiro ryo kubaho. Nta kintu ubuzima buba buvuze iyo ibyo kurya bidahari. Urupfu ruba ruri hafi ndetse ruri kwihuta. Iyo inzara yageze mu nda y'umuntu, nta kiba gisigaye uretse kwirwanaho. Guhaga cyane no gusonza cyane byose bigeza abantu ku gukora amakosa, kuko baba bari kwirwanaho. Abatunze byinshi bahorana ubwoba bwo kugira ibyo batakaza, bakora ibishoboka byose ngo bagume kuri ako gasongero. Naho abadafite na bike baba bakora ibishoboka byose ngo bagire aho bagera. Ihangana nk'iryo turi kuririramo rikatwibagiza ko turi abantu. Bamwe bakiha ububasha bugenga ubuzima bw'abandi. Iyo gusonza bitabaho, inkuru tuvuga muri iyi si ziba zitandukanye n'iziriho. Ubu kuko ubu buzima buba buzengurukira ku ruziga rw'ibyo kurya. Kwitwa igisambo biteye isoni, gusa kuzira ibyo kurya byo birababaje kurusha, kuko abo baba baguhora ko wibye amafunguro nabo baba basonza. Gusa kubera umururumba baba bayirengagije, bakaguhindura igicibwa ku buryo wumva ubuzima ubwanze. Mu gihe wowe ibyo wakoze nta yandi mahitamo wari ufite uretse kwirwanaho. Njye na Gakuru twari duhagaze dukikijwe n'uruziga rukozwe n'abantu. Sinari kubesha kumenya umubare wabo, kuko imitima yatereraga iruhande rwanjye yari myinshi cyane. Nta soni twari dufite, kuko Gakuru yari umwana naho njyewe ntabona, kandi soni niza abakuze n'ababasha kureba. Nari ndi gusaba imbabazi buruko umutima wanjye wateraga, ariko bari bambujije kugira icyo mvuga ntahawe uburenganzira. Njye na Gakuru twakomeje gufatana mu biganza, arankomeza nanjye ndamukomeza, mukorakora ku mutwe byo kumuhumuriza ngo arekeraho kugira ubwoba. Nyir'umurima yaraduhagaze iruhande barayitangiye ati shyira ibyo bijumba hasi. Ntabwo namenye ko ari njye wari kubwira, nakomeje gufata akaboko ka Gakuru. Nyir'umurima yasazwe n'uburakari arantonganya ati niko wa kigore we cy'igisambo ntabwo wumva, ndavuze ngo subiza ibyo bijumba mu murima. Gakuru yavuganye ubwoba bwinshi avuga ati Munyana ni wowe bari kubwira. Naritonze nzamura amaboko nuko nikura ibijumba ku mutwe. Gakuru aramfasha tubisubiza hasi. Nuko umwe mu baje gushungera ati nibaruke n'ibyo bariye. Abari aho baradukwenye bati nibagire vuba badusubize ibijumba byacu cyangwa tubahondagure tubice. N'ijwi rituje narateruye ndababwira nti nukuri mutubabarire, ibyo twakoze byose twabikoreshejwe no gusonza. Nyir'umurima ahita avuga ati nta n'isoni urimo kuvuga. Natwe icyatumye duhinga tugatera tukabagara ni ukugira ngo tudasonza mu minsi iri imbere, none mwebwe nta kindi mushoboye ni ukuza kutwiba. Yakomeje ambaza ati niba ari inzara yabibateye, ibyo mwari mupfunyitse mwari mubitwaye hehe? Ngiye kugira icyo mvuga, umwe murara aho yarantanze aravuga ati nawe urashinyagura pe, urabimwereka se arabibona cyangwa ntabwo wabonye ko ari impumyi? Nyir'umurima yungamo ati nibyo koko, ntabwo yamenye uburyo ihinga rivuna. Ikibabaje kurushaho n'aka kana ari kwigisha imico mibi. Baravuze barongera baravuga, banserereza baturirimba ko turi ibisambo tukaba twafashe. Nyuma y'ibyo nibwo nyir'umurima yafashe umwanzuro wo kudushyikiriza abatware bako gace, nuko tugahabwa ibihano bidukwiriye. Nongeye kwiregura ndi gutakamba, ndi kubasaba imbabazi ariko banga kubyumva. Umwe mu bari aho ngaho Gakuru nta magambo yari afite yo kuvuga, yarari kurira gusa avuga ijambo rimwe riti mutubabarire ntabwo tuzongera, ni mutubabarire. Gutakamba kwacu nta gaciro byari bifite, abari aho bose nta mpuhwe bari badufitiye. Nubwo nari nkiri kwibaza icyo bari kuduhora kikanyobera, umwanzuro wo kutujyana ku buyobozi ni wo bafashe. Bazana umugozi ukomeye bazirika hamwe amaboko yanjye n'aya Gakuru, ubundi baradushorera batujyana ku mutware wabo. Nagendendaga ndi gusitara kuko nta muyobozi nari mfite. Nuko Gakuru abibonye arambwira ati fata ku rutugu rwanjye nibwo urabona inzira. Ibyo ntibyari gukunda kuko badusabaga kugenda turi kwihuta.
tugeze ku muhanda twahuye n'umugabo araduhagarika abaza ati abo bantu ni bande bakoze iki nyir'umurima n'abamukikije bose bati ni ibisambo by'ibijumba dore twabafatanye n'igihanga umugabo yaratwegereye aravuga ati none se nabo kwandi bose bahakana ko batatuzi aribwo bwa mbere batubona mu rusisiro rwabo natangiye gutekereza ko mbonye wadukura muri ayo menyo ya rubamba umugabo yaratwegereye gakura aranyegera anyegamiraho umugabo aravuga ati ni gute mutamenya abanzi bacu iki kivume ntabwo mukizi ko ari cyo mubaryama abaraho bose bari yamiriye bamwe benda kudukubita uwo mugabo akababuza abasaba kwitonda nuko nyir'umurima baravuze ati burya bwose nabaryama kandi narumvisha ngo baryama bari mu mirwano yo kurwanira intebe yo kuyobora urusisiro rwabo ikibazo cyacu ntabwo cyari kikiri cy'uko turi abajura byari bihindutse ko turi abanzi bageze ku butaka bw'uri kubahiga urwango rw'abaryama n'abaseka batigiza rwari ruri mu maraso yabo kuko buri muryama wavukaga yakuraga yigishwa ko nta wundi mwanzi agira uretse abaseka batigiza ndetse nabo bari bazi ko nta wundi mwanzi wabo uhaba uretse umuryama Gakuru ntabwo yarari kubyumva neza kuko yari umwana mu gihe njye ubwoba bwabaye bwinshi kuko urupfu nirwo nari ndi guhumurirwa umugabo yaranyegereye yarambwira ati nizere ko mwanyuzwe kuko mwafashije ba rugigana bagatwara ubutaka bwacu ariko nimuhumure ubutaka bwacu tugiye kuzabwisubiza kandi n'ubutaka bw'abaryama nabwo tuzabugira ubwacu abaraho bose bakomye amashyi bamwe muri bo bari gusakuza bati tugiye kwihorera tugiye kwihorera ubwoba bwabaye bwinshi umutima uterera mu bihaha nuko inzira yo kutujyana ku mutware wabo birahindutse ahubwo batujyana aho bashyira abanzi babo badushoreye nta cyubahiro nacyo kibatugomba batuvugiriza induru yewe ubishoboye yari yibaga akadukubita inkoni nubwo numvaga ijwi ry'umugabo ugenda ubabuza amajwi yari yuzuye umujinya nk'uw'abantu bafashe inyamaswa y'inkazi yari yarabamariye amatungo buri wese yari afite uburenganzira ku buzima bwacu nta na kimwe twari gukora ngo twirengere twari mu maboko y'umwanzi hagati y'urupfu n'umupfumu inzira yose badushungera bari benshi amajwi adusabira urupfu ari menshi cyane nta jwi na rimwe ryari riri kudusabira kubaho amarira ya Gakuru yari yakamye ari kwibaza ibiri kumubaho atari kubyumva yibaza icyo abantu bangana gutyo bari kumuhora nuko arambaza atese twakoze iki bari kuduhora ibijumba byabo yarameze nk'uri kurota naramuhumurije ndamubwira nti humura ibi byose ntuku ku mutima ntacyo turaba Gakuru yakomeje ambaza ati twakoze iki ko abantu bose batwanze nta gisubizo nari kumubonera mu majwi angana atyo nari nkeneye gutuza nkamusobanurira byinshi biri mu nkuru yumvishe zivuga ku rwango hagati y'abaryama n'abaseka batigiza Njye na Gakuru baradutwaye batugeza ku musozi hejuru numva amajwi amwe n'amwe agira ati nimuza neza ntare zibarye ntabwo ziheruka inyama y'umuntu umugabo yarabasubije ati nimuhumure uwo mukino tuzawukinejo umutware naze abaraho bose bakomye amashyi menshi bishimiye iryo jambo ubundi uwo mugabo aragenda n'abandi nabo baragenda Gakura barambwiye ati ndabona bagiye ariko hasigaye abasore bo kuturinda ngo tutabacika numvise hasigaye abasore gusa numva ubwoba buranyisha nafashe Gakuru ikiganza ndamubwira nti ikiraba cyose ugumi iruhande rwanjye ntutume ntandukana nawe Gakuru yarankomeje aremera ati yego ubundi aramfata turicara anyegamizaho umutwe guhumeka kwe kwari kuzuye umunaniro icyizere cy'ubuzima kiri kure yacu nuko ndamubaza nti ese uri kubona iki
Gakuru yari ruhukije ati twicaye ku gasongero k'umusozi. Inyuma yacu hari ikiyaga kitagira inkombe. Ibiti birebire nibyo bidukikije hamwe n'abasore bake bamwe bafite amacumu n'abandi bafite imiheto n'imyambi badukikije. Naramubajije nti ese uri kubona intare? Arahakana ati ntazo ndi kubona. Naramuhumurije nti uko biri kose ibisekuru byacu biraturinda ndetse n'Imana iratuba hafi iradukiza ababana. Gakuru ntiyarazi icyo ari kuzira yarongeye yarambaza ati se twakoze iki? Nikije imitima nuko ndamubwira nti nta kosa twakoze ahubwo amakosa ari mu mateka yacu n'urwango twarazwe n'ibisekuru byacu. Biragoye gusobanurira urwango rumaze imyaka myinshi umwana w'imyaka icumi utaramenya gutandukanya icyatsi n'ururu. Yarakiriye ikibondo ku buryo gusobanukirwa urwango rungana gutyo byari kumugora. Gusa uko byari kuba bimeze kose nagombaga kumubwira akamenya amateka yaranze umuryango wacu agakura isomo mu mateka rikamufasha gutegura ahazaza. Nari nzi byinshi ku nkomoko y'urwango hagati y'abaryama n'abaseka batigize kuko mama yakundaga kubituganirira cyane igihe twabaga dukikije iziko ducanye. Yabitubwiraga asa nk'uducira umugani. Nta wundi muntu wari uhari naganiriza uretse Gakuru. Imigani n'ibisakuzo byari byararambiranye hagati yanjye nawe. Nashatse kumukura mu irungu muganiriza inkomoko y'urwango rwacu kuko yari inkuru iteye amatsiko. Naramwiyegereje nuko ndamubwira nti utega amatwi nkuganirira inkomoko yacu ndetse n'amateka y'ibisekuru byacu. Gakuru yaratuje cyane afite ubwoba no kwibaza ikirakurikiraho. Yari akeneye ikiba kimutwaye ubwenge gake akabahuze mu ntekerezo. Naratangiye nti mu myaka ya kera ba Rugigana bataraza ibwami habaye umuhango wo gutoranya abazaba baja b'umwamikazi wari uriho icyo gihe. Nuko muri abo baja hazamo umunyiginyakazi witwaga Kayigire. Yari umukobwa mwiza cyane. Abari aho bose baramukunze ndetse n'abakobwa bamwe bamuhitamo nk'umukobwa ubahiga mu buranga. Si uburanga gusa yari afite ahubwo yari afite n'imico myiza ku buryo buri mugabo wese yari ari kwifuza kumutunga nk'umugore we. Bidatunguranye Kayisire yaje gutoranywa mu bakobwa bazaba baja umwamikazi bakajya bamugendera iruhande buri uko bakeneye bakamwitaho agahora asa neza ndetse ntazigera asonza na rimwe. Kayigire ntiyatingiyemo imirimo ibwami kubera uburanga bwe n'umutima mwiza yagiraga. Yatangiye kuba ikimenywa na bose akagarukaho kenshi mu biganiro. Abataramyi b'ibwami babaga bareba baba baganira bamwe bakarenzaho bati ewe harahirwa umugabo uzamushaka. Abandi bakabivuga bongorerana bati sinzi uyu mwami yarebaga ubundi uriya niwe wari kuba umwamikazi. Interuro nk'iyo kuyivuga ibwami kwari ukwikurura urupfu kuko ibwami umugore mwiza uburiyo aba ari umwamikazi ndetse n'umugabo uhiga abandi buriyo aba ari umwami. Kuvuga ko hari undi muntu baruta ni ugusoma ipyinsi. Kayigire yakoraga imirimo ashinzwe neza akirinda cyane abahungu b'ibwami kuko yari yarasezeraniye umuryango we ko azahakwa ibwami neza akazagorerwa ubundi umuryango wabo ugakira. Kayigire yabaye inshuti y'umwamikazi ku buryo umwamikazi ntaho yajyaga atamujyanye ku buryo bamwe mu baja b'ibwami batangiye kugira ngo Kayigire n'umwamikazi bafitanye isano rya hafi. Uwo mubano wa Kayigire n'umwamikazi ntiwumveho na Kayigire yishyira hejuru ngo asuzugure abandi bantu. Yakomeje kugumana umutima w'ugwa neza ndetse akagirira impuhwe abantu bose. Umwamikazi yaratwite imbyaro ya kabiri. Abantu bose bari bashaka ko yabyara umuhungu kuko imbyaro ya mbere yari yaribarutse umukobwa. Kayigire yitaye ku mwamikazi muri urwo rugendo rwo gutwita amwitaho ku buryo umwamikazi yamubwiye ko nta wundi muju hari umeze nka we
ndetse umwamikazi yarogoye Kayigire amuhemba inka nyinshi. Kayigire zishyikiriza ababyeyi be umuryango w'urishima cyane. Kayigire yagarutse ibwami yabaye ikirangirire ari wuvugwa kuri buri nguni yose y'ibwami, ariko ibyo akabifata nk'ibisanzwe agakomeza kiyoroshya ndetse agakura ugakora imirimo ashinzwe neza. Igihe cyo kwibaruka k'umwamikazi cyarageze, Kayigire yari hafi y'umwamikazi aramufasha. Umwamikazi yibaruka neza, impundu zivuga ibwami k'umwamikazi yibarutse umuhungu. Inkuru nziza nk'iyo yageze ibwami aho umwami yari ari ku rugamba. Umwami yuzura ibyishimo byinshi cyane, ubundi umwanzi amurimburira kumumara. Abari abagaragu b'umwami icyo gihe bavuze ko umwami yuzuye imbaraga nyinshi cyane. Imana n'ibisekuru by'u Rwanda bimuba hafi, ubundi urugamba ararurwana karahava, nuko atahana intsinzi. Mu nzira yose umwami yari kugarura mu ngoro ye yaje ari gushakisha impano nyinshi zitandukanye azahemba umwamikazi kubwo kumubyarira umuhungu. Abagaragu b'umwami bikoreye imikufi myinshi cyane n'imibavu ihumura, byose umwami yarabizaniye umwamikazi. Inkuru y'uko umwami ageze hafi yakwiriye hose mu rukari. Abaja n'abagaragu bategura imyiteguro yo kwakira umwami. Byari ibirori bidasanzwe ibwami. Imana yari yatanze umugisha kuko umwami yari atahukanye intsinzi, ndetse n'umwamikazi yibarutse umuhungu. Byari byiza cyane ku gihugu cyose. Bwari bwo bwa mbere Kayigire agiye kubona umwami mu maso, kuko amahirwe nk'ayo yabonaga abantu bake cyane. Umwami yageze ibwami yishimye cyane, nawe nta kuzuyaza. Yasanganiye umwamikazi aramuhobera. Kayigire yararaho hafi abona umwami wuzuye urukundo mu maso ye. Umwami yabonye uwo muhungu we aramuterura azenga amarira mu maso. Umwami abwira umwamikazi ati urakoze cyane. Kayigire yahise yihezahereza umwami n'umwamikazi umwanya ngo baganire. Kayigire yasohotse ameze nk'uri mu nzozi kureba umwami mu maso. Byari igitangaza noneho kumubonana urukundo rwinshi mu maso ye byari agahebuzo. Yari inkuru Kayigire yaganiriye bagenzi be ntibamwizera. Ntibyatinze imihango yo kwakira umwami yarabaye ibwami. Barishima cyane, inkuru ikwira igihugu cyose ko havutse umuhungu. Nuko impundu zihabwa Imana n'ibisekuru byacu, ibirori byaje guhumuza. Nuko abatumirwa barataha, ibyishimo bikomereza hose mu gihugu. Uwo munsi wose Kayigire yiriwe iruhande rw'umwamikazi amwitaho, ndetse yita no ku gikomangoma. Yewe n'impano umwami yahaye umwamikazi nayo Kayigire yazikozeho, ndetse azibika neza kugira ngo umwamikazi nahuguka aze kumumurikira izo mpano ze. Kandi si umwami gusa wahaye umwamikazi impano, yewe n'abandi batware ndetse n'abayobozi bari aho bashimiye umwamikazi kubwo kubyarira igihugu umuhungu. Ibyo byose byanyuraga mu maso ya Kayigire bikamera nk'inzozi, ku buryo rimwe na rimwe Kayigire yajyaga yoga mu maso ngo abareba neza niba atari kurota, agasanga ibiri kubasinzoza ahubwo ni impamo. Uwo munsi wabaye muremure, Kayigire yarananiwe cyane. Yagiye kuruhuka nk'uko n'abandi bose baruhutse. Ijoro nk'iryo ntiritinda Kayigire yarakangutse, abwirwa ko umwamikazi amushaka. Kayigire yagiye yihuta asanga umwamikazi we, nuko arabaza ati nyagasani nditabye. Umwamikazi yaramubwiye ati injira. Kayigire arinjira, umwamikazi amushimira uburyo yamwitayeho mu bihe byari byahise, ndetse amushimira n'iby'ijoro iryo joro ryari ryatambutse. Ndetse umwamikazi yabwiye Kayigire ko n'umwami yamushimiye cyane ko nahuguka azamugororera. Kayigire yarishimye cyane, biramurenga hafi guhobera umwamikazi, ariko arigarura ngo adakora amahano. Umwamikazi yamuhaye ikiganza amushimira cyane, ndetse amubwira ko ari umugisha yazanye aho ibwami. Kayigire yari yishimye cyane, nuko ati nyagasani ni iby'igiciro gutuma ugubwa neza. Nta mahoro igihugu cyaba gifite mu gihe udatuje nyagasani.
Umwamikazi yishimiye Kayigire cyane ndetse arongera aramugororera. Kayigire yashimiye umwamikazi ndetse amusezeranya yuko azamwitaho, akamufasha kuba umwamikazi w'igikundira azahorana itoto imbere y'umwami. Umwamikazi yaramushimiye nuko aramutungura aramubwira ati ni wowe mpaye inshingano zo kwita ku gikomangoma. Uzahora iruhande rw'umuhungu wanjye umurere neza nk'umuntu, uzayobora igihugu. Kayigire ntabwo yabyemeye, yasubije umwamikazi amuhakanira ndetse amwubashya agira ati nyagasani ndinde wo kwita ku gikomangoma, ndinde wo kurerera igihugu, ibyo ntabwo mbikwiriye nyagasani. Umwamikazi yaramuhumurije amubwira ko azajya amufasha, akamuba hafi akamufasha kuzuza inshingano ze. Kayigire yabuze uko abigenza, ashimira umwamikazi kubw'icyizere amugiriye kandi ataragikwiriye. Igitondo nk'icyo cyabaye cyiza cyane kuri Kayigire, kimubera icy'ibyishimo atigeze yibagirwa. Inkuru igeze mu bandi baje, bamwe birabashimisha, abandi bababazwa n'uko Kayigire akomeje kuba umutoni ku mwamikazi. Uburanga bwa Kayigire bwari buzwi na buri muntu wese w'ibwami, ku buryo inkuru yageze ku mwami yumva uburanga bw'umukobwa bwatigishishije ingoro ye. Ariko kuko yari umwami arabyoroshya ngo umwamikazi atamenye ibyo ari byo. Icyo umwami atarazi ni uko umukobwa w'uburanga yamuhoraga iruhande, amufashije umwana we wari kuzaba umwami. Nuko rimwe umwamikazi hari aho yanyarukiye, umwami ajya kureba umuhungu we, ahasanga Kayigire ari gukinisha igikomangoma. Kayigire yagize ubwoba, umutima uradiha buri cyo akwirwa, atangira kubira ibyuye. Umwami aramwegerera amuhumuriza, aramubwira ati humura, ese umwamikazi ari hehe? Kayigire yasubije ko atabizi ariko ari aho hafi. Umwami yamubwiye ko ntacyo bitwaye, nuko Kayigire aramubwira ati nyagasani reka mbasige muganira n'igikomangoma. Kayigire yagiye gusohoka, umwami aramubaza ati witwa nde? Kayigire n'ubwitonzi bwinshi yarateruye ati nitwa Kayigire nyagasani. Umwami ntiyabyitaho, aramubwira ati igendere. Kayigire yasohotse yihuta, abandi bamubaza ibyo yari ari kuganira n'umwami. Nuko Kayigire ababwira ko ntacyo, bamwe baramwizera abandi bakeka ibyo bashaka. Mu gihe nari ndi kubwiraga kuri inkomoko y'urwango hagati y'abaryama n'abaseka batigiza, numvise amajwi y'abaseka batigiza aza yegera basakuza, bavuga ko bagomba gukura umwanzi ku butaka bwabo mbere y'uko izuba rirenga. Abo bantu baratwegereye bafite urusaku rwinshi cyane, nuko mbaza Gakuru se babangana bati. Gakuru yaransubije ati ni benshi cyane, bafite n'ibikoresho abantu bitwaza iyo bagiye ku rugamba. Umuyobozi wabo yabasabye, arababwira ati ndabaha uyu mwana mumukoresha icyo mushaka. Abantu bamuca mu ijambo bavuga bati baduhe bombi twihimure, natwe twihorere kuko batumye ubutaka bwacu butwarwa na ba rugigana. Gakuru yagize ubwoba arankomeza, nanjye ntangira gusaba ibisekuru ngo birinde Gakuru, nawe ntamubura. Abandi bakomeza gusakuza bati baduhe twihorere. Umutima wuzura ubwoba mfataga kuri kiganza, ndamukomeza kuko sinari nshaka kumurekura na gatoya. Nifuje kubamenyesha ko bitewe n'ingano y'inkuru dufite, tugiye gutangira kubagezaho inkuru nyinshi icyarimwe. Kuri cano Imirasire TV harajya hatambukaho inkuru ibango ry'ibanga, urukundo nyarukundo, ikiguzi cy'ikinyoma ndetse n'ingororano y'ubwishongozi. Izi nkuru nshya rero ntizigucike, ikiguzi cy'ikinyoma ndetse n'ingororano y'ubwishongozi. Nkubwira ngo usaba ko urimo kumva inkuru, wakanda kuri like, ugatanga n'igitekerezo ku inkuru yumvishe, byagukundira ugakanda no kuri share. Ariko inyuma ya byose, kugira ngo utazagira inkuru n'imwe ubura, ukanda kuri subscribe. Gusa buriya ikihishe inyuma ya byose ni inkunga ubuduteye natwe, rero tubisabye twinginga. Imana ibahe umugisha, turabakunda cyane.